Gusa ntibambuzera. Bande se bakubuze? Nari mfite gahunda yo kuza kujya kuri ku igaraje. Cyakora Adamu. Ya. Aho ntibambuze. Bande se? Nari mfite akagahunda ku igaraje. Yego se. Eh. Adamu, cyakora. Ubundi njyewe Uranyemeje. Njyewe naravuze ati ngomba nkwiteho, icyo uzankenera cyose ngifite nzakiguha. Ngufungire. Ganza! Ganza! None mbwara. Tuno no duki. Sinzaratsi. Nyaneza basizemo. Ndamuvumbuye. Ganza! Ganza! Ururwana rwaguye he? Ganza! Nyana y'imbwara. Ni amazi. Papa, ko urimo kurya bitewe nabi. Nawe namuciye amazi marisa kora. Icara. Kora mu buryo. Ubundi wowe ndashaka ko urumva. Aya iriya nka mfite. Urumva? Ndashaka ko nzayiguha umaze gukura ugasaba. Urumva? Ugasaba sha. Ukazana umukazana. Gira. Kurya nka nyoko sha. Ako mushiki wawe natumye. Iyo yagiye yaguyeyo. Aje mu kanya. Agenda ahura n'abasore agenda atazi. Mushiki wanjye aritonda ariko. Ajya yitonda nkawe. Aya ngaya ni Oi! Cara hano. Banze ndebe. Ibiryo. Ibyo uzanye niba byuzuye. Irene! Ubundi yari no kuncana kubera ko kuguma mutekereza. Nawe rero. Kuguma mutekerezaho. Umva cyakora. Ibintu mba nkora. Kuganisha mwiza Mana yanjye. Gusa noneho Ahantu hose. Noneho Bigira gutya ngo hagaragara ariko. Eh. Warabifunze nabi nawe, yes. Shabega wowe. Gusa ni ukuntekereza gusa ra. Gutekereje wana Oya. umutima n'ubwenge Oya, jya byose. ugabanya. Nuko. Upfa. Cyakora iki? Neza. Hano wafunze. Hera hasi hanyuma ure hejuru. Duhurize. Duhurize hahandi. Fasha rero. None ibintu tuba dukoze. Ndakwinginze ko mu kirenge mu buntu, sibyo? Ariko sha mwana wanjye adafashe. Isuku yagufata gute ntabwo wabaye panze? Cyakora. Cyakoze reka numwize, ariko ndashaka 2015. Njyewe nyine kubera agatike naje nafashe akantu agatike. Byonyine se? Eh? Byonyine? None urongera kuri ya yandi cya gihe wari wambwiye uzampereza, sibyo? Noneho Ariko yihuse. Twari kugira nanone tu. Ariko nanjye zakuze ibyo ngiye ndagaruka. Ndagaruka. Ubundi nicyo kintu cyonyine mukundira. Ndagaruka. Niko sha. Aha si abasore baba bayaguha. Fungura iki kintu. N'abasore baba bagenda baziguha. Uko ngutumye ugenda upyeta upyeta upyeta. Neza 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 sa. Nyiraneza! Karame. Ndebera umunzani ahantu nawusize aho ngaho. Meza. Ibyo se iyi saha se si ya Shana? Ebisa abasore baba bimuha. Oya, iyi saha n'igihe wayiguze. Nijye wayimuguriye kugira ngo atajya akererwa. Mwana wacu aritonda. Wayiguze angahe? Yayiguze 4000. 4 byose. 4 se ni amafaranga menshi. 4000 byose. Umukobwa wacu si mwiza. Ubitanga kuri aka kantu. Reba isura y'uyu mukobwa, ntabwo ari mwiza, ajya yambara ibintu by'ibicupuri. Nkorera amafaranga kubera se. Ubu se ayisukije. Dore umunzani ariko. Wiki se kandi. Dore umunzani ariko nyiraneza. Ndimenya aho wawushyize se ko ari wowe wiriranwa. Reba aho ngaho hano muri iki cyumba manga. Aho ngaho munsi y'ameza. Ujya gupima iki? Umunzani. Ubu ugiye gupima ibijumba uko ari wowe. Ubu ugiye ego mwantu. Nyirane. None se aho wamuye? Sinmubwira ngo umukobwa ariruka ndabeshya. Haguruka wigendere mwana. Haguruka wigendere. Sinmubwira ndariba. Yiba iki se? Nose ibi ni ibiro 3. Gendere mukoza n'isaha ye. Nagenda genda imbere. Yizane. Genda. Iki. Genda arayiguha. Ndayizana. Nyirane. Nyirane. Karame. Ibi ni ibiro 3. Ahubwo se si Ibi ni ibiro 3. Genda abona binarenga ahubwo si 3 gusa. Ariko none uzabipange none ungeza nanarara. Ibintu byo kuza gutya mwaza Banjye si undi wazabanyeretse. Ati ko mpemera. Nta n'icyana gusimba ariko uretse. Si kuri ya nimero se? Ya yindi. Ya yindi 84. Ni insirimu. Ubundi iriya nimero kubera ko ari 84. Narayifashe mu mutwe si ukuri gutuma nibagirwa izindi zose. Twarazanyica. Ariko usanze n'8. Nk'umuhungu wanjye se? Umugabo wawe se ndi umuhungu wawe cyangwa ndi umugabo wawe? Nawe rero. Gusa 8 ko umuntu awuha. Gusa uwanjye ni iki koko? Kanzu maze nambaye inkweto naje nkwite. Turashyizeho 100, sibyo? Ariko ugiye akoresha neza. Shyiraho nyine 115. 115 hano? Nyakoresha neza. Yaje. Ngaho merekeza. Yego se. Banza unyambire. Ça, merci. Nizeye ko ibintu byose wabonye ko ari sawa. Ni fresh bisanzwe se. Sawa. Kanayi. Ayiwe, barumva nakureka. Erega nanjye ubona nuko mba ntabwo nanjye mba mbikunze kugusiga. Nanjye mba numva twagomba. Sawa, nzagenda. Ugeze no mu kajumba se. Barwara inzoka akira umunzani wari untumye. Ni icyuma nihatira ibijumba ndabona bishiriye ku ryinyo hano. Ibiro 3 nzi umubare wabyo. Ubwo se n'icyuhe cyenyu urakibara. Rero si icyuma shami. Wazibye uyu mugore. 2. Reka utumye nibeshya. 1 2. Ereza pime nanjye mpa. Ati umugore yazibye. Urakunyunjijisha ko muzi ko ibijumba na 1 iki si 1 2 ibi si 2 garucyo 10 3 turabitekeraho tubidavanze. Kuwazibye sikiga kunyibagiza iki ni 1 2 yakunzanira inkwi muhabo 3 yakunzanira inkwi mwigenda 4 5 6 7 8 9 10 11 na 12 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8. Uze ntibirenga 3. Iki? Birarenga. Ako kamani. Ese ngo uyu munzani. Mbona ndinjije. Ndinjije. Aha. Ndinjije kuko ntazi ngo ibiro 3 bingana iki. Ariko shami ntiyakwiba wawe. Ako niba arinda ufite wakweduye. Ubusenge nawe umaze guhekenya ninde? Reka nkubwize ukuri. Reka nkubwize ukuri. Reka nutanyitondera. Nyiraneza. Uzamenya cogoze wondi. Nakuvumba inda yawe ni umunsi. Ubundi ubu ngubu nuko mba niyubaha kubera umurimo nkora ngo ntisebya. Ariko ubundi ubu nakubwiza ukuri rimwe arigeze yankubwiza ukuri. Ufite amaso areba neza. Kuraho kimwe wahekenye nyine. Urabirora. Si bitatu. Hinjati. Ona nta maso mfite. Kuraho amagarama y'ikarito, ukureho kimwe wahekenye, hanyuma dore na hano wanafasheho. Ntabwo umunzani bawupimisha bawufashe. Nane. Ni nusu ibura urayampa. Angahe? Iry'itanu arimo ndigura icupa ry'urwagwa. Maze rero kugira ngo amahoro ahinde n'induru zibe ziretse muri uru rugo, ndayaguha. Hari ikibazo? Ngo nshinguka ugende. Dore ya saha y'umwana se yibikire dore. Isa nayimuhaye. Ntayo wamuhaye. Ko numva wayishyize mu mufuka ra? Twumve. Isa. Mu izina ry'Imana. Iri mu mufuka. Ako sheri wagiye. Ako iki ni iki narongoye? Umugore. Ariko ubundi Kagura mama zo. Nshinguka ujya guhata ibyo bijumba biteke. Ubu uzajya untuka. Ibijumba ni 16. None bigaruka atari 16. Nabyumvise. Reka tujye inama rero. Ujya wibuka yuko mfite abanyeshuri nigisha baba banyura hirya hano ku muhanda banashaka yuko dutongana bumva. Noneho bimenya umunsi bazumva ngo ugira inda ujyanye ibijumba 16 ukabigaruka. Ahubwo umunsi bazumva ukabigarura wabimaze. Umunsi bazumva ko mfite umugabo umpimira ibiryo. Babihashye. Yehe. Ariko ningenze narabonye ko izo nyana z'imbwano ziraha muri uru rugo. Waretse inda mbi ukareba ko ibintu bitagenda neza. Ariko nta nda mbi nanashyizeho. Jye nawe si upima ibiryo ni si wowe. Si 16. Ibijumba si 16. Bijyana ndebe ibigaruka. Dore nk'iki kiratemye. Se ndi bugisubiremo nkagihata neza. Ukihorere. N'ibi bitaka. Bisa n'ibitaka. Dore reka nkwereke. Ndabona. Sha narabamenye ugira utya. Utya. Ego Nyiraneza warushye. Rero uranyigisha no guhata. Genda uteke mu kanya birigaragaza. Eko ndarya ibiryo byawe ko ndizira. Nzana umupira negera kwirebera umuntu. Inga nkuzane. Ibindi turabimenya n'akagoroba. Chakuzombanya amacupa abiri. Nakuzaniye agapira. Umva rero ngiye kureba umuntu ngo baraza kwita umwana izina hirya bananiye. Ubwo kwa Yohana? Ko batambwira? Bakubwira bababwiye umugabo. Umugabo babwiye umugabo ubundi n'umugore barajyana. Ngira icyo mbona. Ndakubwira. Urakura inzoga mu rugo rw'abandi se ko twari kujyana. Teka n'ibishya uzi. Mazi nimushaka wirwa unkurikiye. Wasuburize mfite impapuro ngiye gukosora simboneke. Gira n'ingoga n'ibishya ntume w'umwana.